flowino ni igitabo kigizwe n'imivugo myinshi ishingiye ku gahinda k'umugore wo mu gace k'icyaro uba warashatse umugabo akaza gutwarwa n'imibereho ishingiye ku buzima bw'abanyamahanga b'iburayi na amerika agashaka ko buri kimwe cyo mu gace k'iwabo kimera nk'ibyo mu bice by'iburayi na leta zunze umwe za amerika ari n'ako gace k'aba akitswe westan muri song flowino uuauitacyaniswea ocote gace ka acori aba yaratewe n'umugabo we witwa akoli cyanditswe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na gatandatu gusa ubusanzwe mu miterere yacyo ni ibitekerezo by'umukinnyi nkuru w'umugore uba uvuga ikibazo aterwa no kuba umugabo we atabasha kumva ubwiza bw'umuco wabo ni igihangano cy'umwanditsi ukote pibiteke ni umusizi w'umuganda wamenyekanye ku gihangano cye songe ofu no ku ruhando mpuzamahanga rw'abanditsi b'abanyafurika yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na rimwe aza kwitaba imana mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na kabiri ubwo yari afite imyaka mirongo itanu n'umwe y'amavuko'' sawungu furowu ni igitabo cy'imivugo cyabanje kwandikwa mu rurimi rwa acori ''nyuma kiza guhindurwa mu ndimi zitandukanye zirimo n'icyongereza iki gihangano cyaciye agahigo ko kuba kimwe mu byatumye basomye b'inyandiko zishingiye ku mico ya afurika imigenzo gakondo n'imyizerere bagira icyo bamenya ku buvanganzo nyafurika bushingiye ku muco'' imivugwa yo muri iki gitabo songe ofuorowino bwa mbere yari yanditse mu rurimi rwa acori aho songe ofuorowino bavugaga ngo weri parowino ni ururimi rwo mu gice cy'amajyaruguru ya uganda hitwa guru ari naho umwanditsi okoti bibi yavukiye songe ofuorowino ni igihangano cyerekana ubuzima n’imigenzo y'abaturage ba acori mbere y'imyaka y'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi ubwo abakoroni bari bamaze kuganza ibikorwa byo mu bice bya afurika bitandukanye n'abaturage bo mu duce twa buganda cyangwa se banyoro abaturage ba acori babaga mu gice gisa n'igiteye imbere mu majyaruguru ashyira iburengerazuba bwa uganda ni bamwe mu baturage bo mu bisekuruza bya ruwo bavugaga ururimi rujya kumera nka bantu language abaturage ba acori abahinzi n'aborozi aho abagabo babo babaga bemerewe gushaka umugore urenze umwe umwaduko w'abazungu b'abakoloni wahinduye imigenzo n'umuco wa acori ari naho akoti bibi teke ye kwihinganzaho kwinjira mu ngano ishingiye ku muco w'afurika maze abigaragaza mu gahinda k'umukina nkuru mukuru witwa rowino ahangaha aba agaragaza ko atishimiye kuba umugabo we yaremeye kwangiza umuco wabo akabikora nkana nyuma yo kumenya inkomoko y'igitekerezo cyo kwandika songe ofu rowino mu ncamake reka twinjire mu kindi gice kigaragaza agahinda gahinda rowina uyu mugabo we okoru mu ntangiriro z'agahinda ka rowino atangira avuga itandukaniro riri hagati ye n'umugabo we aho aterwa gahinda n'uko umugabo wadakunda abirabura n'imigenzo yabo kuko aba yaramaze kwakira imico y'abanyaburayi Lawino biramubabaza akabwira umugabo we guhagarika kwanga abaturage akomokamo avuga ko abirabura basigajwe inyuma ndetse n’imigenzo yabo ni mibi rwose imbyino zabo ziganisha mu byaha ni injiji abakene n'abarwayi rawina aterwa agahinda n'uko umugabo we bashakanye aba atakimwibaga akanamusuzugurana n'abandi bantu umugabo wanyafata nabi kimwe n'ababyeyi bangi bavuga amagambo atari meza kuri mama ndetse binteye isoni rwino nyuma yo kugaragaza ko umugabo atakimwishimira nka mbere yongera kwerekana agahinda ko kuba umugabo we yarashatse undi mugore uyu mugore uba witwa keremantina ntabwo aba ameze nka rowino waba yifata nk'umunyaburayi kimwe nk'umugabo we mu kuvuga ikimubabazo yigiranye na keremantina mu miterere aho yerekana ukuntu keremantina ari umukobwa mubi wisiga ibirungo by'ubwiza ahantu hose ngo akunde agaragare neza nk'umukobwa uba ugezweho n'ibindi bitamenyerewe mu muco wa acurari na wo rowina aba atsimbarayeho lowin avuga ko ari wo mukobwa mwiza urusha uburanga kuko ibyo byose aba yisize biba ari byiza ku banyaburayi ariko ari bibi wabo muri acori umugabo ntabwo n'umukobwa ugezweho izina ni akimara kuvuga imiterere ya Clementine bo warakunzwe n'umugabo we igisigara ni ukugaragaza uburyo nubwo bari mwiza bitandukanye n'imiterere yo mu muco wacu rumugabo umugabo wwe yarakuriyemo akerekana ububi bw'uwo mukobwa ugezweho mu yandi magambo avuga ko adashamaje muvandiye uramutse ubonye keremantine niwe mukobwa mwiza ashaka ugaragara nk'umuzungukazi iminwa ye irasa n'umutuku nkuko ikarariba arigurumana yisize ifu mu maso mbese ubona ko bisa nabi ikigaragaza ko rawe nataba yishimiye amahitamo y'umugabo we gushaka undi mugore nyuma yo kuvuga ububi bwe avuga ko byatumye mu mutwe yumva atamerewe neza kugeza aho yumvaga yakwiyambaza abandi bantu igitambo neza impumuro mba numva intera uburwayi ndetse impumuro y'amapudeli izamura imyuka mibi mu mutwe wanjye bikaba ngombwa ko hakenerwa itungo rikomoka mu bo dusangi y'isano ryo gutangaho igitambo kugira ngo nongere numve ntujeigitabu song flowino kibanda ku ry'umukina nkururo wino mu mivugo ye cyerekana ko nubwo yari afite agahinda kuko umugabo we yateshutse ku muco gakondo w'iwabo bitabujije ko akimukunda Muco wacu wari wowe n'umugabo we bakomokagamo gushaka abagore benshi biba byemewe nk'uko twabibonye ariko ruwinagerageza guhisha amarangamutima amufitiye no kumufuhira bikarangira yerekanye ko nubwo yemerewe gushaka abagore benshi amufuhira cyane kuba yarahisemo gushaka umugore wigize umuzungukazi mu mbabare bavandimwe ntimutekereze ko ndimo gutukana n'umugore dusangiye umugabo wanjye nimutekereze ko ururimi rwanjye ruri kuvugishwa no gufuha Abakomeje gutsimbara no kwerekana ko afuhira umugabo we bika mwanga munda akavuga ukuri yashakaga kugaragaza sinigeze mpakana nafushye buhoro ntabwo ari byiza kubeshya twese tubabajwe no gufuha buhoro bishobora kwizana utabizi nk'indwara itera umuriro itungura abantu nk’imitingito. gusa uramutse ubonye umugore mwiza dusangiye umugabo wanjye wumva utamwishimiye buhoro rero nakimara kwisubiraho akavuga uburyo abangamiwe no kubona umugabo we yarakuruwe n'uburanga bwa keremantina yongera kwibasira umuco wo mu gace k'iburengerazuba urubuga memoironline.com onlincom ruvuga ko kwibasira imigenzo n'imico yo mu gace k'iburengerazuba ari iryo zingiro ryatumye igitabu snglino kimenyekana cyane mu ruhando rw'ingano zishingiye ku bisigo yagerageje gushyiramo imikaraga binyujije kumukina wino yerekana ingingo zivuga ku migenzo y'igice k'iburengerazubalowin aba yerekana uburyo ibikorwa byabo biba atari byiza aho bifata nk'ubujiji cyangwa se uburyarya akongera akagaruka ku migenzo n'umuco gakondo ubu mwemerera kwivuga bisesuye yisanzuye nk'umugore okote kandi ntiyashatse kwerekana lowin abogamira ku muco n'imigenzo bye ahubwo yerekanaga ko ibyo abanyaburayi ari ibyabo n'ibyo abirabura ari ibyabo byose bidakwiye guhindura imyitwariro ishingiye ku muco wa afurika lowin avuga ko imigenzo y'abazungu ari bibereye atanatekereza ko bagomba gukurikiza umuco we gakondo sinumva imyitwarire y'abanyamahanga ariko nanone sinanga imigenzo yabo mu gushimangira ko atarutisha imigenzo yabo y'abanyamahanga cyangwa ngo iy'abanyamahanga isimbura iy'iwabo gakondo yakoresheje umugano uvuga ngo the pumpkin in the old homestead must not be uprooted yashakaga kuvuga ko buri gahugu kagomba kugira umuco wako umwanditseho code pbteg yasobanuye ijambo pumpkin nk'ikiribwa gihenze gusa kikagira ingaruka mbi mu mico ya acori rewa no mu kwerekana ko atishimiye imigenzo n'ibikorwa byo mu gice cy'iburengerazuba auyi yari yo yose itari yo mu muco wa sinshobora kubyina rumba mama yangigishije imbyino nziza za acoli sinzi kubyina imbyino z'abazungu sinzigera nkuvaho sinshobora kubyina samba wambonye imbyina mu mbyino ya orake imbyino y'urubyiruko imbyino yaba iwacu acot bibiteke yavugaga kandi ku bakoroni bateshaga agaciro imbyino za afurika kuko ubusanzwe yavugaga ko abanyaburayi babyina bambaye ubusa rawena akerekana ko adashyigikiye imbyino zikorwa muri ubwo buryo aho yavugaga ko adashobora kuva ku mbyino nzi imitanga ubuzima ya acori iyo ingoma zitangiye gusuka urubyiruko rw'iwacu ruzamura umukungugu mwinshi ukabyina ushishikaye birambye ukabyina mu cyubahiro ubyishimiye ubyinana ibikuba ukarushanwa ukishongora ukiyemera ugahindura byose rawena akimara kugaragaza uko yishimira imbyino zo muri acori agaruka ku ruhande rw'imby ino ziburaye ukoze ibyinwa bitandukanye n'izo mu muco wa coli nyamara umugabo we azikunda cyane yaracitse kuzi wabo gakondo uku ni ko n'abasobanura ukoze ibyinwa kandi w'aba atumva ukuntu bishoboka mu muco wabo buri mugabo afite umugore nubwo batari umugore we babyinira imbere mu nzu ndetse ntari umuriro uhari nta soni bafite buri wese afashe undi begeranye bamatanye badashobora guhumeka no kubona umugabo we gera tayo umuco wacu waragakurikiza imyitwarire y'abanyamahanga kuko watayanditse avuga ko usibye imbyino rawena atishimira no gusomanira mu ruhame aba atishimiye ko umugabo we bimukurura kuko abona ko ari bibi mu gace k'iwabo umusoma ku itama nk'uko abazungu babigenza umusoma iminwa yose nk'uko abazungu babigenza mugahuza iminwa nk'uko abazungu babigenza rawena avuga ukuntu akiri umukobwa muto umugabo we yamurambagije bigatuma aza no kumutsindira yamara kwibuka uko umugabo we bashyingiranywe n'ukuntu urugo rwabo rwari rumeze neza agahindurijwe akagaragaza uko yari amerewe muri icyo gihe igihe umugabo wanjye andambagizaga ubwo ngatambuka atambuka niba kwe nkongera ngo nkanaga ijosi rya rirerire gutya na kuriya nk’ururabo rwa iyo noriri rwizunguza mukayaga gatuje aya magambo avuga n'ibyishimo mu minsi ya mbere y'ubuzima bwe n'umugabo we atarayoboka imigenzo n'imico y'abanyamahanga amara kuyavuga agasoza agaruka ku mubano w'urugo rwe muri iyi minsi ko umugabo we atakimukunda umugabo wanjye avuga ko atagishaka umugore ufite ibihanga mu menyo asigaye akundana n'umugore ufite mu kanwa huzuye amenyo yose yese yandika imikarago ivuga ku itandukaniro ry'ubwiza n'ububi mu gitabo sawa ngo furowino ni na horo wina avuga ko umugabo uba amubwira ko amwanduza ibiryamirwa avuga ko n'amashuka y'uburiri bwe yandura ndetse n'uburiri bwe bukandura avuga ko nkanura nabi cyane iyo ngerageje kwisiga ku rundi ruhande rinashimagiza ubwiza bwe n'ubwiza bw'abantu b'iwabo avuga ko yishimira ukuntu bavutse bafite ubwiza karemano akongeraho ko n'ubwiza bw'abazungukazi bataba bifuza kubuhindura ngo bigane ubwiza bwa rowino nishimire umusatsi navutse mfite ndetse nkuko nta muzungukazi wifuza gukora umusatsi nk'uwanjye kubera ko yishimira umusatsi yavutse afite usibye ko barowina ashimishwa n'ubwiza bwe karemano ashimishwa kandi na buri gikorwa cyose kibarizwa mu muco wa acori ndetse ntaba anashaka kugira uko yihindura ngo agaragare nk'umunyamahanga w'umuzungukazi hari nabyo aba ashaka ko umugabo we akurikiza ubutumwa rawe natanga ku mugore w'umunyafurika akazi ni ukutihutira kwihinduza uko yaremwe ngo imisatsi ye ayigire nk'uko abanyaburayi babigenza kuko w'ubu usanzwe ari umuco wabo buri wese aba agomba kugumana uburanga yaremanywe adatakaje indangagaciro z'umuco wabo igisigo cyariwe no cyibanze ku kubungabunga umuco n'imigenzo no kumenya ko buri wese akwiye gusigasira iby'iwabo rawe n'abavuga ko umuco w'abanyaburayi ari mwiza ku banyaburayi ndetse n'uw'abanyafurika ari mwiza ku banyafurika gusa bakerekana ko nubwo bimeze bityo adashyigikira umugabo we mu gutakaza iby'iwabo kuko kuri we atari byiza kubura indangagaciro z'umuco wa wacori akoti yerekanye rero navuga ko umugabo we atagikunda ibiribwa by'iwabo kuko aba avuga ko ari ibiribwa bikennye atazi n'impamvu agomba gukomeza kubirya kuko biba byashyizwe ahantu hasa nabi umugabo wawe we no kandi avuga ko atagikunda imbabura z'iwabo kuko zitera umwanda rwose ntanga imbabura z'amakara buri gihe intoki zawe ziba zandujwe n'amakara ndetse buri kintu cyose ukozeho gihinduka umukara ikindi nzara z'intoki zawe zisa n'iz'umuvuzi kazi gakondo bidatinzerewe nawe wahita asubiza umugabo we ko nubwo atishimira imikoreshereze y'imbabura z'iwabo nawe adakunda gukoresha imbabura za kizungu mba mfite ubwoba bw'imbabura y'amashanyarazi si nkunda kuyikoresha kubera ko uba uhagaze iyo urimo uteka gusa nubwo bavuga ko agira ubwoba bwo gukoresha imbabura y'amashanyarazi asaba imbabazi umugabo we akamubwira ko atazi guteka ibiribwa bya kizungu ko n'imbabura zabo zitwika abazikoresha ntabwo nzi guteka nk'abazungukazi ntabwo nishimira ibiribwa by'abazungu ndetse n'uko barya ni gute nabimenya, ese ubundi kubera icyo ingomba kubimenya umusizi yerekana ko rawe yagize intege nke zo kwiga uko bakoresha ibikoresho bya kizungu gusa rero nawe yemera ko atazi kubikoresha uretse kuba avuga ko nta mpamvu yatuma abikoresha ku rundi ruhande rero ntabwo aba yumva ukuntu umuntu abara amasaha agendeye ku biribwa kimwe mu biba biranga umugabo we aba kandi ashinje umugabo we kudaha umwanya abashyitsi mu gihe mu muco wabo iyo umuntu abagendere bamuganiriza bakamwereka ko bishimiye kuba basuye gusa umugabo we aho aba ageze nta mwanya aba abifitiye ntajye atabya n'umuntu n'umwe avuga ko nta mwanya afite wo kwicara ku muriro wa nimugoroba akoti yavugaga ko nubwo umugabo wari ubina igihe agifata nk'igicuruzwa wasanga ku isoko gishobora kugurwa no kugurishwa kandi kikaba kidashobora gutakazwa umuco wacu uriho igihe gishobora gukoreshwa kugeza igihe kirangiriye ibi ni nabyo rero winaba abwira umugabo we mu bumenyi bw'umuco wacu uri igihe ntigishobora gucibwamo ibice mu masegonda n'iminota ntigishira nk'umuvinyo mu kibindi unyobwa kugeza ukonotsemo rewa ino nanone abahangayikishijwe n'uko umugabo atazi kwakira no guha ikaze abamugendereye ko ahubwo iyo bageze hafi y'umuryango ako kanya atangira kuba ibibazo bya hato na hato ibyo abona ko harimo kubiyemeraho ikindi n'uko abana iyo barimo kurira bamutera guhinduka ntiyite kumenya ikibariza kukubaba bamubuza gukora imirimo ye avuga ko adashaka kumva urusaku abana barira ndetse uko bitsamura biramubangamira umwanditsi cot pbitek yagaragaje ubushobozi bwe bwo gukoresha amagambo n'imivugo bikungahaye mu nganzo y'ibisigo ngo biryoshya igihangano ke agirageza kugiriranya ibikorwa byo mu gihe cy'ikoranabuhanga nibyo mu gihe cya acori uko mu masaha y'igitondo umurimo wakorwaga iyo izuba rimaze kurasa imirasire yarya ityaye igatangira gutwika ibabaza ku migongo y'ababyeyi bari gutera cyangwa gusarura iki ndi cyo gihe ujyana amazi yo kunywa uyashyira bari mu kazi nowe ntabwo yumva akamaro ko kuyoborwa n'igihe ngo ikintu cyose gikorwe mu gihe runaka hatabayeho gutegeka igihe abavuga ko konsa umwana atari ibintu umuntu agomba gushyiraho igihe ntarengwa iyo abana bashonje bagomba konswa mu gihe umugabo waba ko umwana agomba konka bitewe n'amasaha n'ubwo yaba adashonje umwanditsi agaragaza ko lowyna aterwa agahinda n'ingingo zishingiye ku madini ubuzima na politike ocol aba ashaka ko nabatizwa gusa navuga avuga ko mukuru we wari mu idini rya protesitanti yavunitse cyane kugira ngo ahabwe izina ibyatumye lowina ajya mu nyigisho z'ishuri ry'abakatolike gusa akavuga ko atigeze ahatinda yahise yigendera nahise nirukanka mva mu rusaku rutari rufite ibisobanuro nimugoroba nk'inyoni za parotsi cyangwa ibikona amagambo basakuzaga ntabwo nyumva ikindi nukorewe n'abatumva ukuntu umugabo we atishimira ko yakira abaturanyi be cyangwa bo umugabo we mu nzu kuko aba avuga ko bashobora kumwanduriza inzu bakanatera abana b’indwara. umugabo wanjye yijihutire ko ka z'abashyitsi badakwiye kwinjira mu nzu ye Akora ntabwo aba agikunda gukoresha imiti gakondo y'iwabo ariko n'ubwo abatabikora yemera ko rimwe na rimwe ivura kuba yarahindutse umukirisite kandi yaranize bituma ahinduka umuheza ngo niwe imwemerere yiyoboke amana rishya usibye kuba atishimira ibikorwa by'ubuvuzi rawe navuga ko aba ashaka kubisibanganya burundu aho amubuza no kujya gusura abavuzi be cyangwa ngo ajye kubazaba kuri gihe yagize ikibazo akavuga ko naramuka asuyeyo azanamukubita umugabo wanjye nteri ubwo azankubita n'indamuka ntongiye gusura umuvuzi gakondo bakora akomeza kumubwira gukoresha imiti ya kizungu kuko nk'iyo umuntu arwaye arembye ari hafi yo gupfa imiti ya kizungu imuvura gusa rero nawe ntabihakanahubwo arabyemera ni ukuri imiti ya kizungu ifite imbaraga ariko imiti ya cori nayo ifite imbaraga indwara irakira ni uko igihe cyayo kiba kitaragera ikiba kimutera kuvuga aya magambo ni uko ngo iyo urupfu ruje rukomanga nta muntu ushobora kuruhagarika aho wabwira umugabo we okore ko n'imiti ya kizungu idafite ubushobozi bwo kubuza umurwayi kuba yakwitaba imana ibimenyetso birimo ishapure amasengesho n'indi migenzo nta na kimwe gishobora kugarura uwagiye iyo urupfu ruje gutwara umuntu ruza rudateguje ruza rutunguranye nk'uko umuntu yitsamura imbaraga n'ubuhanga bigaragara mu gihangano na songo flowino bishingiye mu buhanga umwanditsi yakoresheje yerekana umukina nkuru w'umugore uba utarigeze agera mu ishuri akaza kumenya ibikenewe n'abaturage biwabo mu kubungabunga umuco n'indangagaciro byabo bwa mbere atangira agaragaza ko atishimiye kubona abantu bava ku ndangagaciro zabo avuga ikimutera agahinda aterwa n'umugabo we kandi nk'umusizi w'umuhanga ntabwo yerekana ko umuco nyafurika ari wo mwiza kurusha umuco w'abanyaburayi kwerekana ko atabogamira umuco wabo rowe nabivuga muri aya magambo Nyumva ko runfite yanjye ya kera imigenzereza y'abakurambere bawe ni myiza imyemerera yabo irakomeye nta cyuha ifite ntabwo ijegajega ntishobora kumenwa byoroshye ntabwo ishobora guhuhwa n'imiyaga kubera ko imizi yayishoka ikagera hasi mu butaka sindi kumva imigenzereze y'abanyamahanga ariko si imigenzo yabo nyuma yo kumenya agahindalowi n'abafite mu gitabo gitabu songflowino acot pibitekenemwe mu banditsi bamenyekanye muri afurika abinyujije mu buhanga bwe bwo guhanga inganzi ishingiye ku bisigo n'imivugo iki gitabo kandi cyashyizwe mu nyigisho z'abanyeshuri ba uganda biga ubuvanganzu n'andi masomo y'indimi usibye kuba cyigishwa no mu gihugu cya uganda no mu bindi bice bitandukanye by'isi gitabo gikubemo imivugo songflowino kirigishwa cyane reka nifashishe dr Abbas chamba Nunga ni umwarimu muri kaminuza ya makerere mu ishami ryigisha ubuvanganzo atubwire uko yagize uruhare mu gushyira igitabo songfloy no mu rurimi rw'ikigande icyatumye abikora ngo kwari ukugira ngo abakoresha ururimi rw'ikigande babashe kugisoma byoroshye no guha icyubahiro ocot bibitek abantu batandukanye bakimara gusoma igihangano cya ocot bibitek bagiye batangaza icyo bakuyemo gishobora guhinganza abandi banditsi igihangano songoflowino cyamenyekanye nka kimwe mu bihangano ijana bya mbere muri afurika byo mu kinyejana cya 2 abandi basizi batandukanye bagiye bafatira inganzu kuri songoflowino barimo umwanditsi w'inkuru ndendeibizwi nkanovo witwa okel okuri umwanditsi edward brichen w'umu bwongereza na we yavuze ko okot riumwe mu banditsi bagize ubuhanga bwo gukoresha ijwi ry'umukinankuru neza songe ofu lino yaje gukurikirwa kandi n'ikindi gihangano cyitwa songe ofu akoru ari nacyo gisubiza umugabo wa wino yamuhaye nawe abinyujije mu nganzo, aho twagarutse ku gitabo cya akoti bibi teke cyitwa songe ofu lino kigizwe n’imivugo ikubiye mu bice cumi na bitatu adiyo